Ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza cyane. Uyu munsi tugiye kugaruka ku gasembuye. Agasembuye cyangwa se ibintu byose byo kunywa bifite alcohol. Ni ibintu usanga abantu bamwe babikunda kubifata, abandi ntibabikunde. Bamwe bakabibuzwa n'amadini, abandi ugasanga babibuzwa n'ubuzima bwabo uko buhagaze. Muganga yarakubwiye ati ntuzongere kunywa inzoga n'ibindi bitandukanye, ariko harimo n'abanywa inzoga rero. Tugiye kureba rero uburyo umunani agasembuye gashobora kugira ingaruka ku buzima bwawe bwo gutera akabariro cyangwa se ubuzima bwawe nyerekeza bitsina, kuko isano iri hagati y'ibisindisha cyangwa se y'agasembuye nk'uko nakomeje kukita n'ubuzima bwawe nyerekeza bitsina ni ibintu usanga ubushakashatsi budashidikanyaho. Ni ibintu ubushakashatsi bwagiye bubona. Agasembuye rero gashobora kugufasha kugira ubuzima bwiza, ariko nanone gashobora no kuba kakwangiriza ubuzima nyerekeza bitsina uramutse utabyitayeho cyane cyangwa se udatekereje cyane ku ngano y'agasembuye ushobora gufata buri munsi. Ni gute rero agasembuye kagira uruhare rwiza cyangwa se rubi ku buzima bwacu nyerekeza bitsina? Ibyo ngibyo nibyo tugiye kureba nk'uko nari maze kugusezeranya, ibintu bigera ku munani. Icya mbere ni uko agasembuye gafasha umuntu kwita cyane ku gihe arimo. Donc iyo ufashe agasembuye wita cyane kuri ako kanya, ku byo uri gukora ubu ngubu. Ntabwo utekereza cyane ku ngaruka zishobora kubaho z'ibintu mu gihe kizaza cyangwa se n'ibindi byose bizabaho mu gihe kizaza. Guhangayika gukabije ni kimwe mu bibuza umuntu kwifuza gutera akabariro. Agasembuye rero kakaba gashobora kugufasha kugabanya uwo muhangayiko hamwe n'ibindi bintu byinshi byatera ubwonko kwitekerezaho cyane, bukananirwa gutekereza ku bishimisha umubiri. Gutera akabariro rero ni kimwe mu bishimisha umubiri, birumvikana, kandi bishobora kuzamurwa n'agasembuye mu buzima bw'umuntu, kubera yuko ya stress wari ufite, wa muhangayiko wari ufite, kuvuga ngo ejo sinzabona minervale y'abana, ngo ejo sinzabasha gukora iki n'iki. Hari igihe iyo umaze gufata agasembuye ibyo ngibyo byose uba utakibitekerezaho, bityo ukagira mu mutwe hameze nk'aho hari relaxed, hisanzuye, wumva nta kibazo hafite. Nanone agasembuye gafasha umuntu gukomeza kwiyumvamo uwo bakundana cyangwa se uwo nyine bakorana imibonano. Ubushakashatsi bukaba bwaragaragaje ko iyo usomye ku gasembuye uburyo wiyumvagamo umukunzi wawe busa naho bwiyongera kurusha cya gihe wari utarasomaho. Kandi nanone uko mwiyumvanamo kuba kuri ku kigero giciriritse iyo mutarasomaho, noneho rwa rugero byari biriho niba mwiyumvanagaho kuri uru rugero bikagenda bizamuka uko musoma nyine ku gasembuye. Ubwo rero uko kwiyumvanamo kugasa naho kugenda guhinduka bitewe nuko urushaho nyine urushaho kumva umukunda muri ako kanya. Donc agasembuye kagufasha ibintu by'ako kanya kurusha ibyo kuzatekereza ngo ejo nakoze ibiki, ngo se burya ari amagambo yose namubwiraga narayatekerezaga, ugasanga utangiye kwibaza ibintu wakoze, ariko iby'ako kanya nyine biri kuba hari igihe bigenda neza. Nanone icya gatatu ni uko agasembuye gatuma twifuza guhora hafi cyane y'umuntu dukunda. Noneho uko agasembuye kakugera mu mubiri, ariko rigufata mu mubiri bikagenda bigira imbaraga zikomeye ku byiyumvo n'amarangamutima yawe, bikaba byatuma ukomeza kudahatiriza kuguma iruhande rw'ukunda, ahubwo ukumva urabyiyumva mukumva bikurimo. Ibyo kandi bishobora no gutuma twumva turushaho kuvuga menshi, ukatangira kumusobanurira ibintu byinshi, ugatangira kumubwira uburyo umukunda, na ya magambo meza y'urukundo utatinyukaga kumubwira ugatangira kuyamubwira. Amarangamutima yawe ukabasha kuyashyira ahagaragara. Niba rero umukunzi wawe aba kwifuzaho ko umufungukira mukaganira birambuye ku buryo byanafasha no mu mubano wanyu w'igihe kiri imbere, iyo wamaze gufataho gakeya bishobora gutuma iki ngiki ukigeraho, ukamuganiriza ukamubwira na projet nyinshi z'ejo hazaza. Gusa nanone ushobora gusomaho bikaba ikinyuranyo cy'ibyavuzwe hejuru, aho kugira ngo utangire kumusobanurira byinshi cyane ugasanga ahubwo urajunjamye. Hanyuma icya kane kigaragaza noneho ikibi cy'agasembuye. Agasembuye ka buri gihe gashobora gutera indwara zitandukanye. Ku bantu bamwe na bamwe usanga bishobora kuba intandaro y'ibibazo mu mubiri, nk'indwara zitandukanye no kuba bananirwa kubaho utakanywa. Donc bigatangira kuba ibintu udasomyeho ntabwo wumva umeze neza n'ibindi bintu nk'ibyo. Hari igihe rero usanga umuntu afite ubuzima butamwemerera gufata ku gasembuye, kandi hariho n'indwara zimwe na zimwe zirimo na za kanseri ziba zaratewe na alcohol nyinshi mu mubiri. Ibyo ngibyo byose ntawabyirengagiza. Bisobanura ngo
agasembuye yes gashobora kugufasha kugabanya stress mu gihe runaka, gashobora kugufasha kuba wagira amagambo ubwira umuntu utabashaga, ariko iyo bigize ibintu bihoraho kandi ufata ingano nyinshi, hari igihe bishobora kuba bibi mu mubiri kuko bishobora kugutera indwara zitandukanye zishobora no kuba zatuma utabasha noneho no gutera akabariro. Icya gatanu nuko gashobora gutuma umuntu akora ibidakwiriye. Ibyo ngibyo dusanzwe tubizi, gufata agasembuye ugakabya bishobora gutuma ukora ibidakwiriye. Igihe uri kumwe n'umuntu mudasanzwe mukundana, agasembuye gashobora kuba katuma wifuza gukora imibonano mpuzabitsina nawe, nyamara utari wabiteganyije, bikaba byanakuviramo kudafata ingamba zifatika zo kwirinda cyangwa se kwikingira, ukabona uhanduriye indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, cyangwa se umuteye n'inda, cyangwa se nawe usamye inda bitari ngombwa, bitari muri gahunda. Hanyuma icya gatandatu nuko agasembuye gashobora kugabanya ubushobozi bwo gukora neza imibonano cyangwa se ubushobozi bwo gutera akabariro. Igihe rero wafashe agasembuye kenshi, bikaba bishobora kukugabanyiriza ubu bushobozi bwo gutera akabariro mu buryo nyabwo. Donc hari umuntu ufata ku gasembuye kenshi ugasanga bimuviriyemo kurangiza vuba, cyangwa se undi yafata agasembuye kenshi ugasanga kurangiza biramunaniye. Undi yafata agasembuye kenshi ugasanga nk'umugabo gufata umurego kw'igitsina biranze kandi ntabwo watera akabariro nta murego ufite. Ku bagore ugasanga wafasha agasembuye kenshi bikuviriyemo kumagara cyangwa se kubura ububobere, mu gihe hano undi uzakubwira ati jyewe iyo nagafashe ahubwo nibwo mbubona, ariko ugasanga kenshi abona kuko yagafashe mu rugero ahubwo ntagaruka yakabije. Ibintu nk'ibyo ngibyo bitandukanye. Donc wowe ugomba kugenda wimenya ukamenya ngo iyo mfashe agasembuye karenze kuri uru rugero bimbera bibi kubera ko bigenda gutya na gutya. Hanyuma icya karindwi nuko agasembuye gatuma wirengagiza ukuri kw'ibyo urimo n'uwo muri kumwe. Bimwe twavugaga ngo usanga usa naho wagiye muri ako kanya ariko udatekereza kuri. Kunywa agasembuye rero rimwe na rimwe akaba ari inzira yo kwirengagiza igihe nyacyo urimo, kwirengagiza ibibazo, kwirengagiza stress wari ufite, kwirengagiza ibintu n'ibindi, ugasa naho wibereye mu kirere cyangwa se mu yindi si, mu isi ya wenyine, ukaba utashobora no kwita ku byo mugenzi wawe muri kumwe akeneye, ugatangira gukora ibintu usa naho wirebaho, utatekereza ku byishimo bya mugenzi wawe. Niba rero usanzwe ufata agasembuye cyangwa se utangiye kubyiga, cyangwa se nyine usanzwe ubikora, itekerezeho urebe ikigero ufata kikakubera cyiza, kikagufasha kugira niba ari uwo munezero wo mu buzima, cyangwa se niba ari uko kwirengagiza stress, niba ari iki, ariko ntikikubuze gutekereza kure, mutekereze kuri ejo hazaza, cyangwa se icyo kigero unywa kibe cyakuviramo kugira ibirwara n'ibindi bitandukanye. Uba ugomba kunywa ariko ukanywa mu rugero, kandi urugero rwanjye si rwo rwawe, nubwo rwose hari urugero siyansi isa naho yerekana, ariko buri muntu wese aba akwiriye kwimenya. Ndagushimiye cyane rero, kanda subscribe niba utarabikora, sharinga n'inshuti n'abavandimwe cyangwa se abandi bantu bumva iyi video yagirira akamaro, hanyuma ukande like.